Nitwa Akayezu Christine, nkaba ndi umumama w'abana babiri. Umukuru afite imyaka 8, umuto afite imyaka 4. Nkaba mfite n'umutware. Nkaba naravutse muri 1992. Nyuma muri 1994 nza gutandukana n'umuryango wanjye aribo babyeyi banjye, kubera Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Nyuma yo gutandukana n'umuryango wanjye, Jenoside yabaye ndi umwana mutoya w'imyaka nk'ibiri cyangwa umwe n'igice. Baza kunjyana mu kigo cyari aho ngaho muri Prefecture ya Nyamabuye, cyitwaga icyo gihe muri Concern. Amakuru namenye inkotanyi zajyaga zizana abantu zibakuye mu karere i Nyanza, za Ruhango na za Kinazi, Murama no kuri stade yitwaga Gatwaro na Masango, bakabazana bakabashyira muri icyo kigo, bakaba bajya gutabara n'abandi. Sinigeze mbasha kuba namenya ngo mama yitwaga gutya cyangwa ngo papa yitwaga gutya. Nakuriye muri icyo kigo. Nyuma hari umuryango waje kumfata muri icyo kigo muri 1995, urandera nk'umwana wabo. Ariko nkahorana intimba ku mutima wanjye yuko nabona ababyeyi banjye, nkifuza nkabo ati se naba wasanga narasaga na mama se, cyangwa nasaga na papa, cyangwa mama yarateye gutya nanjye neye. Nkibaza wasanga nari mfite basaza banjye, barumuna banjye se, bakuru banjye, nkabyibazaho. Nkaba narifuje ko mwamfasha kuba namenya nimba haba hari umuryango, haba hari abavukanaga na mama se na papa, hari n'igihe nasanga na mama ariho cyangwa na data yaba ariho. Biragoye kubera nta myirondoro twabaga dufite yo kuba wamenya ngo wavukaga aha cyangwa ababyeyi bawe bari aha. Ubundi ndi muri icyo kigo ntabwo nitwaga ayo mazina, bakundaga kunyita Kijyambere Christine na Kayezu Christine. N'uwo muryango wamfashe wayampaye. Ubundi muri icyo kigo bakundaga kunyita Kijyambere. Amwe mu makuru naba narumvise, nari umwana mutoya ubyibushye cyane kandi w'inzobe, bituma banyita Kijyambere. Hari ukuntu bazanaga abana bafite banditseho utuntu ku kaboko, nkeka ko ari muri ubwo buryo Kijyambere byaturutse. Ku ishuri nk'iyo bambazaga ayo amazina y'ababyeyi, navugaga amazina y'ababyeyi bamwe bankuye muri cya kigo cya Konseri. Mvuye muri kiriya kigo urumva bankuyeyo ndi umwana w'imyaka 2, barandeze, urumva bari bafite inshingano nyine nk'iz'umwana wabo. Barandera neza ndaniga amashuri abanza n'ayisumbuye ndayiga. Nyuma mpava ngiye gushaka 2012, nize mate, economy, computer. Ubu ntabwo ari byo nkora, nkora ibintu bijyanye n'ibyo guteka. Ndi muri uwo muryango nawe yari afite abahungu bakuru cyane, urumva njye nahagiye ndi umwana nakuranye n'abana b'abahungu, mbese abuzukuru be. Tukajya dukina, tukajyana ku ishuri, mbona nta kibazo. Ariko nyine hakaza kuzamo umwe muri abo bana akavuga kumwe abana nyine barwana se batongana, bakavuga kumwe bivumburana, n'ubundi wowe ntabwo uri uwacu. Nyine nkabibika nkaceceka nkibaza ngo nturi uwacu. Nkaba nakegera uwo mukecuru wamfashe nkamubaza, akambwira ngo nimbyihorere.
ariko maze kwegera imbere nko muri 5e primaire cyangwa 6e primaire nibwo yaje kumbwiza ukuri ambwira yuko atari mama wambyaye anyereka n'igipapuro nyine cyerekana ahantu muri icyo kigo yankuyeho nyine ampumuriza yego ariko urumva muri uko kumumuriza narabyumvaga yego aho turi kumwe ariko naba niherereye bikambabaza mu mutima nkibaza se mama wanjye ameza ate kuki yantaye nyine sim kwa genocide yabaye ndi muto simbikurure numve ko wenda nyine baba baramwishe ariko aho namenyeye ubwenge maje no kumva amateka yabaye mu gihugu cyacu nibwo naje kuba namenya koko ko ababyeyi nkibaza se wasanga mama baramwishe ubuse ariho ese nimba ariho kuki we adatanga nk'amatangazo nk'umubyeyi nyine wambyaye ngo abe yamenya nimba umwana we ariho ariko simbitindeho ariko mu mutima wanjye nkagira icyo gikomere yari afite n'umuhungu we wankundaga cyane nakundaga kumwita papa nk'iyo yazaga kumusura nakundaga kumwita papa ariko nyine maje kubimenya bigenda bigabanuka ntabwo nagize amahirwe yo kuba nakiga muri kaminuza ariko nyine kubera narabyaye abana ngira abana bagira urukundo bakajya bambaza ngo mama ese mama nyogokuru wawe nyine nyogokuru wacu ariwe mama abahe kutajya umutwereka cyangwa grandpere abahe kutajya umutwereka urumva kubasubiza birangora nkababwira ati muzamubona ariko nkagenda mbaganiriza gutyo ari urumva nyine nkagira icyo gikomere cy'uko abana bambaza ati se wowe nta mama ugira wowe nta papa ugira niyo mpamvu nifuje ko nagerageza kuba natanga iyi nkuru kugira ngo numve ko haba mama yaba akiriho cyangwa data cyangwa bamwe mu bavukanye nkaba namenya se bakomokaga he kugira ngo n'abana afite nabo bere gukomeza bambaza icyo kibazo nyine batoza nta kintu cyagaragaza mfite nyine cyagaragaza yuko nyine bahita bamenya ko ndi umwana wabo ariko mu bantu banderaga muri kiriya kigo cya konserine bakundaga kumbwira ngo nahoraga nicaye ahantu ntahava nyine ntuje yego ndi umwana ngo uhora acecetse na kera niko byari bimeze ngo naritondaga yego ariko nyine maje gukura byarushijeho kubera bivanze noneho n'agahinda ko kubura ababyeyi uwo twashakanye tukimenyana ikintu cya mbere nabanje kumubwira ko ndi imfubyi arambaza se uri imfubyi gute ndangije ndamubwira ati ku bw'ibihe uzi ibyabaye muri 1994 nabuze ababyeyi banjye nyine nta n'umuvandimwe n'umwe nzi bimukora ku mutima arababara nyine akajya yibaza se nta n'umuntu n'umwe waba uzi cyangwa ntago wakibuka nk'ahantu iwanyu baba baravukaga ndamubwira ati hoya ntago mbizi noneho ni nawe akenshi wangejejeho iki gitekerezo nta gihe kinini byamfashe nta nubwo byangoye kuko ndi umukristo ndasenga hamwe no gusenga nahoraga mbwira imana unjye imbere mu byo nkora byose ndetse n'iki kiganiro narayivuze ati imana ndabikweretse byose uba ari wowe ubiyobora ubutumwa naho abantu icya mbere nabanza kubwira cyane cyane abantu bahuye n'ibibazo nk'ibyanjye nkumuriza imfubyi hari abari munsi y'ibyanjye
hari abahuye n'ibirenze ibyanjye kuko abantu ntago bahuje ibibazo nabanza kubahumuriza bakomere bagire umutima ukomeye ndetse no mu buzima bwa buri munsi ikintu nababwira basenga ntibakabitekerezeho cyane ahubwo bakabyereka Uwiteka nicyo kintu nababwira nkaba nsaba abantu bari bubone iki kiganiro nagiranye namwe yuko bamfasha bakaba bagisangiza abandi bagenzi babo hari igihe ashobora kugisangiza bagenzi babo hakaba havamo kuba nabona ya famiye cyane cyane nibanda ku bantu baba muri kariya karere ka za Kinazi Murama Masango no mu Ruhango n'hariya hafi na za Nyanza kuko niho abantu batureraga batubwiye ko ariho badukuraga.